wakoze iki mu rugo mudugudu mu byukuri ngura nuwa mamaze si abantu nanubwo abana kwicara ngo bateranye n'imodoka umwana wanje agende magera kuri wa puta ubu bagiye gutuma mujana ku kigo nderabuzima kandi ntazasera umunyinshi zihaba kandi kwa muganga iraruguru mu muji bari barabona buze n'amaraso bakagamushira ubu koko mana wa mabayetsi koko bakapfashura nana kadomoro ariko kadomoro we ariko kadomoro ngurarwara mu mezi mabi we ariko kadomoro ngurarwara nta miti we mfite we kadomoro we kadomoro we nta myaka zeze n'imvura iheruka kugwa hashize iminsi uretse uyu munsi gusa yaguye ubu koko ariko koko nyagatse ubu mana yanjye ubu ndaje ndi papa nime mubishoboke nje hari nzahagara mu nteko y'umudugudu nje mbazi kino abanyagwa aba bantu bo mu rugo umudugudu banzizaga nico kibazo rwose kugeza ubu ngubu mfite ubu wambwira ngo nje nyirabutarure ko nta muntu nici kaba nta muntu nimye ibiryo kaba nta muntu nibye niyo mpamvu ituma ndwaza umuntu ntibampeke ngo mitiweri ngo sintanga mitiweri ngo sinjaga ngo mu bibina ngo sinjaga mu mashyirahamwe y'ubuhinzi none ico nico nazira ngo ntabwo baza bakampekera umwana bakanyigisha nkabijamo ubu nta kundi nyine niyo ingobyi nawe nyikuye mu kate ka ruke Nu, urukurenza iminsi 20 cyakigitenetene cyigishe cyose pasi uhabwo kiragira ako wambabari nge ngresi teresi zo kubura kazi nawe urinda kunjyogo mu gogoro gwinda sindamenya neza ariko uzingira kuri guruko kamba kama muri nzu n'abari abagabo uzingo ukambira ngo muri mu nama z'ibimina ngo ngenda zemera asa bahe bagabo kari we mugabo mu kuri kumana yo wayinde suko na gushira indi kari ngo abagara nyoko ni fiti basa za kufasha muri bino bintu uri wambara basi iryo zina sheri nyine umva iryo zina sheri rero riri kungora mu mutwe n'ubujye amazi minsi ndakazi ko nifitiye nkumva riri kunjengura ko buri kwa nawe cyo rwo bwati hagurukureye ko akongera duhuza ubukire ubushiri no gushaka kungirira mu ire mu kuntu meze ndi mabantu babiri umwe rere kuri ibi irenge byarabyinje kubera gutwita ubusi wagira ngirira nimu ehe komeza nyine komeza utete basi nchakira amazi eki amase sindi ingano no Tegaunga nga nga shiro. Shaniba nungana wanja chise nzimuko. Beza kaenda sha. Na inabu zumu nwakuja kumeche. Kumerara. Yego, sha na komanze ingo nkirindwe zose na muntu urukunyitaba, na muntu nyitayo, kadomo kakana kanje shaka arembye ka kadomo. Iki ngiki suki yanyihe. Nina ngiye guhe kandi gushaka abahetsi. Dose ndi kugusaba ukubiri cyo kunciwo. Mbe ngusebye amase y'inka kugenda ukayancakira n'ikibazo. Ese kunchakira igitenetene cy'igisheke no byo n'ikindi kibazo. Ariko iyo ndayutwite irimo ingende. Iriminga rimigitera ni gute umwana uri munda umwana uzavuka akaje ibiryo cyangwa ajyamanye n'inguru oya mbira oya ifata ukundi urangu buryo umwana ngo mudari kutekaga ngamase basi sereka musa ikintu kitagora ako na uri byo kunshira singa nyine wamaye ngenda mu nzu usoye mu gikombe wanda n'inka zawe basi ari zomu ibyo ntabwo bikomeye ngari zanjye ndi kujya mu ako wagore kodranga abana batekaga ibyo mutazi rubumbura umunwa ngo yereke
nyirabumbura umunwa ngo yere genda ushiremo gikombe unzanire ako usibye ko ntabwo nchaka kwireba nyine usibye ko mu mutwe mutabagabazi ibyo bindi ni byo mugore muzi mutwite cyako kuzimuriza kandi sawe ushire wacyurani ngewe umva nakomeje kukubwira ko ngewe uretse kuba duhurire mu yinonzu nyoko mvuka kwa nyoko mvukana nasuko ya kwando mugaba wanda kugomba kumba tukauka ukangira gasaso kawe kuko ushatse yose mu ngukorera asiko ndi ungaho nyimye ndagara kwa amafaranga ucuriza ku muhanda basetane bari gucuruza bakunguka bagabo babo ndameze neza nise ko naniwe nange nimara kubyara nzacu unaniwe iki imbadana mandazi biratoroheje wowe haramo gasoko ndibambe kujya gindo ya mandazi wa ugira umugabo cy'umwatsi cyose akakikwima cy'umwatsi cyose baho umwatsi duse twinkaratuye oya none ko nahashe ibiryo bikabishize mu nda wowe n'umwana wanjye umushize muri cyo kida ako makora umva nkubwiye buretse nkubwiye nyine umva buretse nkubwiye turi kujya mu umva se nyumva ndi kujya ku kazi imusanze ndi kubaka ikiyede ndi mu gifundi ngamara y'ibyumweru bitatu n'umwe mugabo azaga muri no rugo rwanjye ntabyamanye Oboretse ningera kuri yo ngingo umvashe ngwandwana ho nyina ndi gushaka abahetsi batigo uri waba buzaze mu rugo no mudugudu wose aho kwagira girute ugira ugenda aja kuba uri mu rugo nabandi baragusanga none nose ufite ikintu ukora inama buze iyi kadomoro yarembye nyina bavuje kumpeke fata umwana w'umurozi yapara ego ewe ugize ngo ikimwa umwana w'umurozi yapfuye ariko igituma muba mushaka gusaseraza umuntu n'ukubereke kwirwa muravuga umuntu ibyo mwishakiye nibyo mupfuye gutekereza ubwo burazuru ko munshi cyo harabumfatanye akunyira butaru niro ndagusobanura nta kujana mu bintu byinshi amagambo nkubwiye nta hantu urwo yakomora nta mvambese nta hantu urwo yakomora bakona makuru rago mu nkwa nkwanyira barajonga we suri kuri abasimwe rwamo simubwira ngo niriwe mwanyiriweho ndakubwiye ngo urwanserere ushobora kuzabagogora nanjye umva nkubwiye nanjye umva umbwira subwire ha magambo ngawe ukunyo Hago aba wararoze papa apanga batibaranye mama ngo nindangunze guye kumwana Jaba warapasha dikuro gasko Ha nazo guye kumwana umurozi niwe wazana iki Ariko abarazi ntobi yoberwaga koko Nafata ni suka ngaje kugira akugeze Ejo bundi bari kufata ni misara banyari kufata ibihangara weho na nyoko muri guteka isambaza ziri misogo Yee ariko mara hamwariye we Umva nkubwire Nafata ni binyoro nkubwire Hasani ndanatanga itangazo uranamwe akabonye uranamwihekera epu Oje, dorko kamese. Do, enda mubwire. Umva ukara ukuresha batarakura. Umva mubwire. Eh. Njye no gufatisa kanje guhinga, kugira byemere. Ho, rebe kunusa. Ni no wari gutuma mvuriko. Umwana w'umurozi yapfera ni mvuriri kugu munsi wose. Ni nawe chikwa chikwa. Hey. Baza kwirwa burakara abandi ntasoje. Dore dore. Ndamwiheke. Njye ndumuheke. Umwamumbyare. Iyo roza abantu bagakomeraho ntabwo. Etpo. Njyajyare. Nundi munsi utazongera kuzura kuvuga ngo umwana wa yapfuye. Uzukuroga ubwo burozi butanga guziko uri kuroga buri mwana uruhinja rwose n'abasaza bakuziko batakina kubaho yajyarambe gose buretse ninjye nawe ndaza no kwinimbe muri gushingura ndakora ngo ndagukubita zakabana ziragusema wewe kicacuru kigize kijyajyara ndi kubaka ndi musanze n'uri mugabazaga muri nonzo yanjye ndakaryama shiri nda mugabo twigeze bari turyama utabona ndarakunyushije murushe Nuko natinye ko leta y'u Rwanda yamfunga kora kwa rutwite nzubize iki kibazo nyine reka ngusobanure uribuka ko n'uburetse nyine uribuka ngusobanure ndashaka ngo urase kunyiho ndabonje aka umbwire ngo yinjiye mu nzu akora mipandaro aramagura naye ndagarama njya umbwire ko uko ibyo bintu byagenze uko ibisambo byarane sikiyome waje kunyiza ako nabwo twaranye mu nzu ariko yaraye mu tsi gitanda nabwo twigeze turana none se nyine se Ibiki se? Ahubwo naranye nawe. Usha buretse. Ko ari kugira abashonjera buretse. Ni gute wafata amazutu ukayishira ku ruhande, ugacana n'umuro hano ku ruhande, ndibikurubanye bya bintu. Gute warara n'umugabo ku gitanda? Oye, yaraye munsi y'igitanda, si ni kukubwira ukuntu. Eh, yaraye munsi y'igitanda uri hejuru y'iki? Ibyo se ijambo ryumvikana. Ufata abantu bazane mu nzu mujyamane ngo ni bari bagiho ni babashura bari badu giho mutenga itafari
akwinjiremo nawe uremera uragarama neza uratanda murabati reka yinjiremo numva ido ndakora urangiye ubona nyine ndakabwa nyine urandeba ubona ubwanwa mfite ari ubwasenga ndacyo ngumariye mu murinda wa mushimishaga none nawe reka ngwire icyo kidigi gende ukimugerekeho kandi yaranje nari numwite none isuko ibintu byose none reka ngwire araza yinjira muri saro araharenga ajya muri saramanje araharenga ajya mu cyumba cy'abashitsa kirengaho agera ku cyumba cyacu umwemera kara munsi ngo hehe none se muri saro yego naburi ni kigwaje muko mikeka n'ubwenge ufite none kunyuzamo mu rushe ugira urashimira iyo ndiri hano ba fata telefone ubahamagaza ubwire ngo ubu byangomeranye kuko na ariko jamahane kare nkubwiye nta nikigeze ndabona bindu nagushirishije ndi kumba bikunda risese bagomba kongosha nk'umunyururu wo ndanda shima yawe kwerekwa mu bagore ariko mabwire ubugo gifite n'utabugabanye bashira amenyo wa kigogi soritse kumbwira nawe Nu am să fiu noi, nimeni. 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 Bakoze ntoyo Garera kuri mutumi gwawe gumeze Mana ko Kare no kuba uje kumuvuza waragize uka Oya abashe turushaho murashira mutwameje ari kuri same turu wa ukakujisho wagiye ruhande rumwe tata we ariko ruba uko mudukutu nagiye kugutura musinzara ndinyira butabu abantu bagakumekera taruhaju Cum ai făcut-o? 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 Sama baganga bo baha bazashizaho nabaganga bo kuzaje barashirira ba serumu abantu mu gisoro mu mudugudu. Dewe we suruko onari kuvu. Awe kiri kuri hira kiri kuri. Terura rero. Terura ninge ahari abona turamuhambira kwiga. Jeni gera kuri amuto nta nirira. Ura jeni ruba nirira. Burya koko bigaragara ko kuri ubusa. Ubushaka kujya umwana n'iyo kare gusamba. Ari gusamba turo n'umunda umuntu apfuye wa mugaru. Ata we ntabwe nge uzapfugize. Taru ugo jajene uru rumeze gucha baragorona tsuraguraho ra utangiye kunoka uru kujya ngo jene aruteru kado me uno is chiru chiru shumuko ekamuno ukamwaje
Shiri wajyanye kwa muganga koko nda Ibi bintu byose ngiye kugukorera umuntu Kugira ngo bakuriye Ibi bintu byose ngiye kugukorera umbase Wese wo hariye ari kugurisha iki Nukuri ko imana mutari kubonya Umva manze nguvire Ufatira mu mugongo Umva Ndabwo ndabona gukora ikintu ngiye kugufasha ngiye gushaka abantu baza umwabonetse Reka nzi cyane kwa muganga Si bari kugenda bagenda bavuga Reka njye gutera ingobyi nyiza n'injaka n'abantu bamashe tukujyane kwa muganga ariko ngikugezayo ndahita ngomeza akazi kanjye abona ari kumone mu byari none ukongira wa pressure ngo wambura basi mfatira mu mugongo ororo kirafashe kirafashe ntabwo nagukora wari uri munsi y'igitanda abari uhamagara kwerego uraneka gusa Kwameza kumbano ngeye gushaka ndu nakira ngo vyidewe n'abasore baza bakujyana bakujugunya kwa muganga ndagenda se ku ngufu ndagenda mbishaka biri ku mutima gwanjye kuko se nkwemera ngo umugore wanjye kwere gura kabunza mu bandi bagabona ibyushoboye uri kugira ngo ibintu ugende nabyitereye amaze hafi ukuntu byagiye shaho ubwanwa bwari bwatonze none agiye niba mu gihugu aba bwaje kumera wagira ibintu babaga bishisha gukwa kandi wamo ubu nsize hendi yo koko iyo urakatukajana neruza rero mbabarire mamahoro mama Mama baho kandi kubana gupfa kwa kadomoro bigufitiye inyungu kandi kubana nta kintu bikubwiye mutukuri ari ryanone ukamumpfa jana kubwa ati mama njabura kirakibazo cime uracanga ubura umurimo w'uzungu za mariri kora kubwa mu mariri kirakibazo n'icyo nzuba kama kwa rya mukuru ko bantu rwo je ngo ingegera njane kwa mugabo sawu sigaje kuka gakeye ukona muno nguna guno mutsigwa hano wasaga yarwaye cha chorezo bitega kamu bag oya ntabwo ari ubarico gwaye ubwo ugasaga ari ko amaraso mu myenge zose akagira numuriro nk'icyo nuko nawe ari guhigara gusa uri kubona mu bwo gitatungu ariko rubanda kutari to giteri wamba bari ukamfasha umama umama horo umama horo uma ma wito arindagire Ubu suru kumwicara uruko bana afite ubundi buzima. Koko giya kandi nta utageraga indiga. Uhangana n'icyarire ku mwana ari gusaba guca. Kano kajene kamesha ngo jana tayo mukobwa uko abantu bashaka. Be mbe ni kwaje. Umwifashe umwifashe. Be katoro. Katoro bivuga kuba murengereje. Utamwa ku kwazaga atayo mu mutukara roha ha burangira ukazana nabayo bende nini sasagiro sasagiro rago umutako kuamburoza agapfa agasigara umugore wako uratabaza no kuko muzuko uzuri bintu ukora meka do no wakwihangana ngo wijane arambye ngo wasi gira rebo ruba mbabare ngo iyo upfa kuno ari wahera ku muntu yari afite ibintu nibyo kugugaburira ariko muba bari umuheka nimugeza kwa muganga barishima mujaneyo mujaneyo ngapfasha rebo Nabwo nagufashe umugore. Ukuri ukurikije ukuntu umubabaro mfite ahanga. Ukurikije n'uyu mwana wanje ugiye gupfa gute. Wambwira ko buri umari iki. Ngaho mbwira uti wenda mama, ngufitiye akamaro si wenda. Nkukorera gabuca nka gutwaza umwana agiye kubita. Ariko ngufitiye akamaro ibyo byanze byaga. Rago mbita. Kirari kuyimana we. Ashingirwa mugabo yiriye. Mwiriwe. Makura. Kandi subayi. Ari kandi mbabarira. Ubaye igize kandi. Icyari neza wakiye. Awe. Mwiswa bari kandi kugona uri hano wenye. Kandi mbabarira. Jaje dute. Wambaru kamfasha ngira kwa muganga. Mwiswa umugabo wari hehe. Kandi mbabarira. Nimba ari umugabo mfite. Nimba ari musaza wanjye. Nimba ari iki Nisuru kubana nungu maha nunga na taribu kutire mu mazo Nese Ubu tuvugana nka ngo nashora guhakana Ambe ko cyo narabi kubwiye ngindu ivane mu gifita meza ari kiro giye cyakarutse Afatira mu mugongo cimira mu mugongo Wamenye gasani urapfira hanga kandi muri kubigira iki Nese mukuru wajya kwa muganga Wahamagara umugabo wawe
wasanga yagiye mu ndaye narakubwiye ngo uyivane mu gifuta meza ze yaje iko nayivanye mu se yavuye mu namugirira inama ita yihubuza ubu nta gakumi uturi gusireye ingana ndebera shomba bareke barangije bundi kwicuza ngaho ureka wumve narakubwiye n'umumuka wanje auranyorira kiyombe umugabo washira no umugabo zaga no kunereta ziko turi inshuti hano umugabo cyangwa ningirwa mugabo azi kuna twite cyane twumugore mu mugabo ubona bwasangaye no mu ndaye twite iwacu oya ambwiye ko agiye kunzanira abahetsi nyine bayita abahetsi si yaguheka kakujyana na kugira kugarunana shaka rine bireke ntabwo ufite zabagabo ariko buruba uyu mwana apfira hanga ntabwo ariko bamushinja ariko je ko waje gusiramu zinguye je gatera na siramu ubundi nchibyo je ndagusiramuza uratiramuza uratiramuza rya none se buru ushaka kugira ngo wihore uyu mwana wa production yera difa oh ngiza ngo ni gisambo kiwateye shaho umfite bibazo nakangari gira ugiye hehe umujye muri zavuye je numvisha urugusa kuzanjya ngo nikijura kiguteye naho ni nitwaje intwaro za kirimbu nyine mbonye ufashe inyongera ngo ugiye kuburira nyoko oye ni asha hariya re nari nsanzwe ndi gukondora njya ngo nigize asha hariya kuri gura mujisho tumujane kwa muganga yizwe kandi yabaye kadomoro ya re umira mwa nta maboko afi ikari guhigima ari ararwaye yarembye wagicuje ufata hariya ni wowe gona nabuze nahamagara abantu bose nabuze umuntu wana barangaza munjanire kwa muganga ndwana ho shaho gifonogwa wakagira imana ari gutengurwa nese uko ibyo ndabiyobe ntabwo ndi kubireba none se ngikindi gikikaje nyeze umujane kwa muganga dore barasamye burara ubuzungurwa urunungara hano rurugukori uburongo ashaka ibiri cyo yiga no wamuhereza karya nta bibyo mfite Ahubwo mwa umurwana urungurwa runungara yana cyane cyane akundaga amata wamuha Muhammad azungira ukandi konza akundaga na za feneri wa Muhammad wa Muhammad berega nyina wa Muhammad berega ko kadomoro mwazizi kadomoro cyaje nsaga muri kugwa iki ngiki iki cyamindi yo runonkora mwabudi ko sano umuntu bagada akora makosa utakirwa urungwa makosa gabunga rengeje urugero hari konyaga ubu yagira makosa yagira nkaga inguru inguru gupfa gwagu nta nyungu mbifite mu rwaro kuko nta nyungu mbifite mwambwana ho mukatuma njana umwana wanje kubitaro mu rwaro bapa nabi mukarabye bwa nyuma yewe nagenda reka kugukarabya none gukarabije upfuye ruba kugeza ubu ngubu ntabwo ari wisubiraho ngo mbabarire ubu ntabwo wadohoka ku iki cemezo wafashe cyo kutantwaza uyu mwana shakari bireke mu shayihangane bise ndabyumva surwa n'urarimira surwa nirahuriye si basi mufite mbenye Iyo menya yanabonye. Ari cyo cyo ntubimbwire abona zivane mu fusi zavuye. Ayiwe. Turi mu mugongo. Kandi urapfiranga aha kandi urajyana n'umwana wawe utabizi. Tuzaza tukajyana tukajya kwa muganga. Ako mugiraga n'inkundu indi ko kurya uburu kumva kikumba uyu mugabo. Ni sinzabikumbura nzazivanamo nka vene. Shukanye mfiri. Ngaho ndebera. Nese ko nunse ngo nabwire ukura minda ikuryanwa gutya. Ya kurya ariko none se ubu ngo uravana mi. Ibaze gukura minda yo ikakurya gutya. Sha byari ku mugabo nta n'iki nakumariye ngaho rera bukuntu meze. Maze umbwire reka ko nari imyenda yangurije. None uramwambika iki? Ni byara ndabwira abaganga bamushire mu kaga ko. Ah si wumva. Ndamumufite abantu. Aho yanyuri rasinzwe amubwiye ko gyo megeze ko. Ako subundi cyo cyane abaki bya tukakiniga tukaje gukorera akazi mu. Kwiki? Isumbara gara mu nasi. Naho kwazi bona sibanga isu gutu kijugunya mu bese ninde barumenya ni ugutu wabwira kwa bya cyangwa. Ni bigarukiraho mu kwa. Bigarukiraho. Ni sura aho menye kuzihuzamo. Nyine ntacyo nzemera nduhane n'uyu mwa awo fa kutazamvamo. Akumarira iki? Nyine wowe ntuzamvemo ngo umuntu ntabwo umwana ataruhe. Kandi ndakugira inama ejo
Kanda zamu kujugunya. Ni karine we kira. Ah. Unda kugira ne kandi. Pese kigaru iki kigabo cyo cyaheze. Nusoze tukajya kwa muganga ubundi mugaba abantu urakubyaza. Erega nufite imbaraga zo kumagurutsa ubuso hanshobora. Iki ndi yambwiye kagiye kuzana. Nge nabamenye araba rimwe rimwe bakigendera rwose ugura bigenze. Ndagira umugore ngire kubaho ndanje bano kuza hano. Uyaro. Mwagos. Eh. Nimba. Nimba kwa ndumugo yi. Eh. Mwagwe. Yego. Yapaye kama. Nawe zano. Eh, sandi kure utuntu hano rero ku kumbuye ho ranyambaga. Eh. Ibintu ngo byakomeye. Hano mbonye utuntu turatsekeje. Utorezo sikitwa mu baka cyakomeje. Eh, kicyorezo bagyashuye. Umva rero mwagos. Eh. Suko twabanye. Ngwaneho narindutse cyangwa mu kazi. Usuko narimbo nainge kuba kayanzu yanuze akadihire. Nanjye kwazi mpamvu tajye mu kazi aguye munsi. Umva nyine, suzi ko madame wanjye amaziga yatwite. Nubwo ndabamenya ngo iyo ndangore nde wenda ngomba ati nuko namukuye iwabo isaka bazi ko mufite. Nizo mbowe ngize. Oya ni mwese ugize kandi ari umugore wawe kandi nanjye mbizi. Ibyihorere, ibyo biberaga mu nzu ndanja kugira ngo ubimenye ndarunga nja kwiha rubanda rwa kandi kugira ngo umfashe. Batarakuye mu matwi. Muyobozi. Umva ndakandi uko ndirwa nkumvashe. Eh mbwira vuba. Ndabyutse nsanga madamu agaramye hanze. Ngenda ngimumere nabi. Yewe ngari gushaka amase. Yewe ngari gushaka nkingari zanye. Njaka gusoba ukanwa biraranga. Ibyo ngido bibagaho umugore twite ararakiraga ibintu byinshi, agatuma ibitaka, akagutuma amabuye. Yanakubwira ngo je kigaruje kugura mugati. Kandi hano ubuze wase. Ndi gukerewe. Ahubwo wamvasha. Ko nari nyuze nano hakunyanga ngabaza niba bari abahungu bo kwanuza bare bo kwa kinuma. Bamashe kujya kumuheka wambashe kwambereza yangobye. Eh, nje kumuheka se? Eh, yangobye. Ngobye rero. Hmm. Ingobye nyaho turaye gutanze. Ubu ngubu kano kanya ntago muhuweza aho. Avuya nka kano kanya umuhungu we kadomoro yarembye. Rubande jo bundi bamuruze niba ari bipfura niba ari bitama niba ari biki. Bamujyana mu ngobye. Nabwo nje kuyifata uravuga ngo ndayihari. Ejo bundi uyu muhungu zebura. Nawe yaje kuyifata ngo nyirabutore no sinyabutore irangobye no wayiguze muri kano kwacu. Arego urwaye buza budateguje. Kugira ngo uramugore ndabona umutero wangu mushobore abantu bazo warabahemukiye nakutagize nahemukiye ndese ubusiko ko mwera nuza ashano nagumanye ibintu nagukore ariko nyina buramwana n'uwo mugome nje ndabizi mfasha rero tujana umwana kwa muganga jeka domoro bakubwira kaje kubwira ngo nje ndikubwira ibintu bimbabaye ma jera tojana ariko uri kubwira ibintu cyari kumva kwari ko nawe ari nabwe nje uzapfugize ubu yongo ari kubwira ngo azamenye iki? Sinjye kuragwara. Ubu ngo bari kuganira nabo kutabazi. Ubu uri mu biki mu byuko? Ndaruta rwaje turushaje cyangwa ubu. Ndaruta rwaje twareba aho rutari nda wamwicira. Koko nyagasani koko. Cyangwa mu rutse bure hatu. N'amafaranga yo kuzana ivati ndago nugabona. Kandi niko kandi uko nyine nari mfite nk'umusada. Ngo ngubwiye. Zi ufaje kano kagabo nyine aka ugenda agagweta nyine ni mu buryo bwo kugusiga Kasi urantengereye se. Ugashakora ngo urugahita nyemerera. Ngasimbuka ngabwa kumbwiye ko yidanga ngo byinyine nguhaye. Weho genda ariko ngoro burare kuntu ngenza dore iki gihumbi ntabwo ntabwo ari cyo tubonye cyonyine naye mugoro waje urashana harara uri kwa gwaje kundi igihumbi nzigaranye nacyo mengeye gutegamo ngiye mu kazi nacyo ushaka ngo nose kandi amafaranga ndagakura nicyo pari mwe gihonye ntabwo ari renza ariko ndakibazo wowe nyemere vuye ngo genda kwa nyina butari aguye ngo byingenge ndi kwati ibyo byo byemerera genda ubwire nyina butari ngo mudugudu niko ategetse ntabwo ari uko avuze Mubiye ngo kuntege kigusuzuza ikindi wagisabye kikakwira. Cyake. Uzuni cyangwa ejo bundi. Ntabwo ndi wati uwombereza irangobyi. Nubwire wa Suzi ko nafite 500 ejo bundi. Nyage kirabiheregeta kirabiheregeta kirabiheregeta. Bizera ngo nkoza kwibera. Yaraciye akaboko. Amukozeho. Ndo nagize guca ngiye kwageza. Yaraciye akaboko. Abana bombire ngo grango baragonga kagara amabere. Bagufasha urwa ku mabere ganyina. Nabo bagwanyo ko uzabyongera. Ndikanzimuke rero nyina utare mure. Wasimbuka umubwire ko ariko mbivuze. Kandi mwakoze.
Mwe ko gapiraza. Mwa. Yo nyu haga mbitya gasha. Eh, mose nta munyu washinyi chupa kweri. Mare machupa abiri. Kavumbiraho so umuntu yozo ravumba gubu. Angabira ranchura nubone no kunwa rese no kunwa turi gusagura anyakenyereye. Wundi bagugumbana bayimuha batayimuha. Gushamane ntago binde. Ko nikomereza akaza ahubwo ntange na raporo. Yukuntu umunsi gwagenze. Eh, telefone yagiye kuzimara. Nashire ko muriyo vuba aho. Ubone ngo yaza familye. Sharuma reka ndamugira amategeko guko kuntu njanye umwana wanje kwa muganga ari cyo mwijani yo mfite abaturanye, mfite umudugudu, mfite akagari mvukamo. Hazahirwa umuntu uzanje murira nzabimena. Taru. Ayo kandata we kado. Uzaba muremure gute sha. Ni wewe. Umutwara buhora nkumfunira umwana. Ndurugwara muri taje kuremera wapfuye cyangwa. Ariko shahu yamaze kugera mu bupfu. Kara. Akoma ubu bwo buri kwari cyaharu abantu babiri naho. Ushaka kwigara cyara muzini ningera hari akugasoko wa muntu. Oro ufite uri biraje biri kunoka. Baba cyaru runa kugera rutwara. Ese turamujana kwa muganga urukureba afa arenge guca tumukarabije. Ubu sinabona amazi kamunoje cyo kurukureba. Ariko ukaraba tari yafatwa kanda kawamaza amezi ganga na kuri harwaye. Era na kwigeje kugura miti we wari umuntu mu dugutse wese afite imana kibatwara ari kujya gutira makopi ka gacitoke nuko byishiraga uri kubona miti wari umuntu arayitaga ngo asanga ntabwo arwaye cyangwa arwajije nje rero ndareba nti naba ndi kuwo tutaru bare uri komo chondurirawo gara urebe urebe nasi kugutunda mu cyo cyaro kuri kontrole hanuga ngaho tanda mukare nyine ngo tanda mukare Mare, omul meu curi nuci. Băi, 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 Simba nene ngo muje guhekana n'abandi mukanga. Rebe ibyo munkururi. Kiri gushinyika baho cyapfuye. Shamana. Washire kuri tugumbe. Uzi ngo ntabwo uri kumvura. Uri kumvura ari. Bana ya. Nakugira inama yo kwivanamo urabyanga. Mugira iyo kwicike cyane urabyanze. Nini ifite gahunda yo mfite umugabo ngiye kwiriba kandi afite agaciro nyine bigende. Basho. Nuko kubye kujya amabarira. Cezo ngundo zanyu mu ruguteta shano kagira ate tumwana yabuze nyi. Benyanyi. Cezo ngundo zanyu. Mwe shite na ifite na uragiye koko. Kwese umugani iki kigabo cyaje koko. Awe. Awe. Iwe. Oh. Sigamo kujyatinze cyo. Umugore wanjye nanjye agiye kubyara maze kuvugana na nyine ngo byikore ngo byari yagomba kuyikora. Kandi kandi umuntu akagiye gupfa. Ida uyu wanarushe ngo mama turura mwe. None se barakoreje ngo uzakuyifata nayo narangiza gupfa. Nyiramutarugwa ngo ubwi. Niho zagira kuresha ngo abdi muri kuna mududu twaza twa. Cyumukesha atongeza turamugeza uyifata. None njye umugore wanjye nabyari ri wanjye. Ntabwo arari na kubyara nanjye ndi kugira ngo wanjye bavu babutera mu zasere. Ko ndaruso ni gufite mwa. Ntaruza rero. He. Nu, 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 nu
Papa barahuye wabikigoryi rero urukundo uramurozi ugiye kumwekera kubera iki ugiye buburaza muri mudugudu hari umuntu yumvikanaga nawe abana bose sibasha ababye bose sinchishye kubera we papa barahuye ari mu gitondo ari mu gitondo papa gemuka abuna yikura akantu kare gucumba mu muriro n'inyotse kire kigukundo wajya hatetse ku mutwe iyo wahekera umuntu agwa hekera nyina bitewe wayo indezi nzarinda no gupfa Ariko baravugaga ngiye umuntu agira nk'ikibazo si wajuru tuza nkakubwira ibintu ndi kukubwira ntukumva ibyo ari ibintu byoroshye baravuga ngiye umuntu agira nk'ikibazo n'ababyeyi ntago n'abana babigira hezi ibyo nje nakwanga gukundana na rubanda ngo nuko nyina yagire nabipo ni rubanda warwaye uyo ni nyina suko umutwe gwagumeje gute wowe ntizuruvuga ngo nyina yikoreye ingobyi kandi nawe warwaye ibyo bintu yaje mu rugo mu gitondo ni ngo ushaka kujya mukira umwana ubusa ugamije noneho wigize iki Urukundo ndiradunza wangeka. Ya baruza waka. Uramushaka. Fuka. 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 F